9 painful truths of life. Ndashaka wumve muri iyi si ibintu 9 bibabaza kandi bibabaza birenze. 1. Icya mbere, Be careful who you trust. ujye witondera abo wizera. Salt and sugar look the same. Kuko umunyu n'isukari byose birasa. 2. Most people respect money, Abantu muri iyi si bubaha amafaranga, not the person. ntabwo bubaha nyiri amafaranga. Ntukabona abantu bagukunda cyane ugire ngo barakwishimira kuko ufite amafaranga. Ntabwo ari wowe baba bakunze. 3. Icya gatatu, The person you love the most umuntu ukunda cyane muri iyi si can hurt you the most. niwe ukubabaza kurusha abandi muri iyi si. 4. Icya kane, When you're happy, you enjoy the music. iyo wishimye uryoherwa no kumva indirimbo n'umuziki, But when you're sad, you ariko iyo wabaye ufite agahinda understand the lyrics. nibwo wumva amagambo y'indirimbo neza icyo avuga. 5. Icya gatanu, In life, 2 things define you. muri ubu buzima hari ibintu bikwerekana uwo uriwe. Your patience when you have nothing, Ukwihangana kwawe ugira iyo ukennye cyangwa ntacyo ufite, and your attitude when you have everything. n'imyitwarire ugira iyo wakize nibyo bikugaragaza uwo uriwe wa nyawe. 6. Icya gatandatu, Comparison is the thief of joy. ati kwigereranya muri iyi si nicyo kintu cya mbere kiba ibyishimo kuri buri muntu. Njye na runaka twatangiriye akazi rimwe yageze kuri ibi. Icyo nicyo kintu kiba ibyishimo kuri buri muntu muri iyi si. Focus on your own journey and Bibaye byiza wajya ureba akazi kawe n'inshingano zawe accomplishments. ndetse n'ibyo umaze kugeraho, accomplishment. 7. Icya karindwi ari nacyo kibanza muri iyi si, ubukene bugusebya ku karubanda kuko ubukene ntibujya bwihishira, Success ariko iyo wakize hugs you in private. ubimenya wicaye iwawe mu rugo, nta n'umuntu umenya ibyo ari byo. 8. Icya munani rero, Time doesn't heal anything. igihe ntabwo kijya gikemura ibibazo, It just teaches us how to live with the pain. ahubwo igihe kitwigisha kubana n'akababaro n'agahinda. 9. Icya cyenda, Trust means everything. icyizere gisobanuye buri kimwe, But once it is broken, ariko iyo icyizere cyatakaye, sorry means nothing. kwaka imbabazi ntacyo bimaze. Buriya ni nko kuvuga ngo umugore yaguciye inyuma cyangwa umugabo, ushobora kumwaka imbabazi akakubabarira, ariko icyizere yakugiriraga ntabwo gishobora kuba cyagaruka. Nakubwiye ngo aracyari byiza TV 92 n'ibice 2 yari Sereveriye. I love you.